Buri muntu wese waba waranduriye indwara mbi muri biriya bihe bya jenoside. Izo ndwara nyinshi cyangwa se zisa naho zigenda zihuraho abantu benshi ni sida. Agakoko gatera sida, abantu benshi barakanduye, abagore bafashwe ku ngufu, abakobwa bafashwe ku ngufu, abana bagiye bavuga ku babyeyi bagasanga ababyeyi baramaze kwanduzwa n'ababafashe ku ngufu. Abo bose mwihangane, ubaye ukiriho komeza wihangane, ubaye utanakiriho ugirire uko ridashira. Mwiriwe muraho, mumeze mute? Nanjye ndahumeze neza, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Nk'ibisanzwe ni Yvonne Mugabo, nagarutse nje kwifatanya n'abanyarwanda, nje kwifatanya na buri muntu wese waburiye umuntu we muri jenoside yabaye muri 1994, jenoside yakorewe abatutsi. Nje kwifatanya n'uwo muntu wese ahereye hose ntago yorohewe, ntago mworohewe muri ibi bihe bitari byiza na gatoya. Mwibuka abavandimwe banyu, mwibuka ababyeyi banyu, mwibuka abana banyu, mwibuka abatware banyu, mwibuka abagore banyu. Ntago mumerewe neza. Ku batari abanyarwanda barabyumva, no kuba ari abanyarwanda ho mubyumva cyane. Rero nimwe muzi uburyo mubabaye, mfashe umwanya nka Yvonne Mugabo, mfashe umwanya nka Mugabo TV Show kugira ngo nifatanye na buri muntu wese uzareba iyi video akaba ari umunyarwanda, akaba yaragizweho ingaruka n'ibikorwa bibi, ibikorwa by'ubwicanyi byibasiye inyokomuntu, byibasiye ubwoko runaka, byibasiye abatutsi, bikica abatutsi, bikica abantu ibihumbi byinshi, barimwo abana, barimwo abagore, barimwo abasore, barimwo inkumi, barimwo abagabo. Imana ikomeze ibahire uko ridashira, bakomeze baruhuke, natwe ikivi cyabo tuzacyusa. Iryo jambo ndarikunda cyane, mfite amagambo abiri ajya mfasha muri ibyo bihe. Nanjye ijambo rivuga ngo ikivi cyanyu tuzacyusa, n'ijambo rivuga ngo twibuke twiyubaka. Ku muntu wese waba yaragiye areba aho u Rwanda rwavuye n'aho rugeze, yamenya ko twibuke twiyubaka afite ikintu yakoze. Ku muntu wese waba yarabonye guhera 1994 ukuntu igihugu cyari kimeze, akakireba muri 2024, uwo ari we wese yabona ko icyo gihugu cyiyubatse. So rero twirinde ingengabitekerezo ya jenoside, twirinde ikintu cyadusubiza inyuma, twirinde ikintu cyadusubiza mu bwicanyi nka buriya, twirinde ikintu cyatuma dusubira muri situasiyo nk'iriya. Twirinde kubera ko uko byagenda kose dufite ubuyobozi bwiza, uko byaba bisa kose dufite ubuyobozi bwiza. Kandi nibaza ko niba narumvishe neza uko byagenze, amarorerwa yabaye yaturutse ku buyobozi bwari bubi, yaturutse ku bantu bakanguriye abandi kwica abandi, yaturutse ku bintu, yaturutse mu buyobozi hejuru. Kuko abaturage barakundanaga, abaturage barasangiraga, abaturage barashyingiranaga, abaturage barahahiranaga, abaturage baragabiranaga, ariko ikibazo cyajemo cyaturutse hejuru mu buyobozi. So rero uyu munsi dufite amahirwe kuko dufite ubuyobozi bwiza cyane cyane, kubera ko ukurikije aho byaturutse naho bigeze, nta hantu na hato yabihuriye. Isi yamaze gutera imbere, u Rwanda rwateye imbere, u Rwanda ruragendwa ijoro n'amanywa, u Rwanda rugendamo ubwoko bwose, u Rwanda rugendamo abazungu, rukagendamo abirabura, u Rwanda rugendwamo buri bwoko bwose. So rero wirinde wowe ugifite wa mutima, wirinde wowe ugifite ya myumvire, wirinde wowe ugishyize imbere ubwoko, kuko ikosa rimwe wakora rizakujyana muri gereza abandi bakomeze, ikosa rimwe wakora rizakujyana amageragere abandi bakomeze. Kuko ntago nizera ntashidikanya ko nta munyarwanda
ushobora gutuma agira umuntu uzanga mu gihe mu matwi ngo twongere dusenye aho twari tugeze ntago bishoboka ntago bishoboka ntibyenda no gushoboka mu gihe tugifite ubuyobozi bwiza buri kimwe cyose kizagenda neza so mbonera wo gushimira inkotanyi mbonera wo gushimira perezida wa repubulika Paul Kagame abantu bari muri uru rugamba rwo kubohora u Rwanda abantu bakuye u Rwanda muri yacuraburindi abantu bahagaritse jenoside baba ari abapfuye bakaba baragize uruhare rwo kugarika jenoside imana izabahembere ibikorwa byabo baba ari abantu bakiriho ariko baba bari muri urwo rugendo rwo kugarika jenoside imana ikomeze ibarinde izabahe kurama imana izabahereza ibyiza byose itanga imana izabahe ingororano kuko mwakijije benshi mwahagaze mu cyimbo cy'imana mwakwishura burindi mu gihugu imana ikomeze ibahe kuramba imana ikomeze ihire ibiganza byanyu imana ikomeze ibahamagara amazima kuko ahantu mwakuye u Rwanda n'abanyamahanga barahahamya so rero nkomeze nihanganishe buri muntu wese ushobora kuba aba hano kuri Mugabo TV show ushobora kuba ankurikira ariko akaba ari umunyarwanda nihanganishe waba yarabuzemo nyirasenge waba yarabuzemo nyina wabo waba yarabuzemo mubyara we waba yarabuzemo se wabo mbese buri muntu wese waba ufite umuryango wagiye kubera ubwicanyi kubera jenoside yakorewe abatutsi buri muntu wese waherere wese ndamwihanganishije kuko bira bintu birababaje bira bintu njyewe njya nirinda kureba amafoto njya nirinda kureba amavideo njya nirinda kubireba cyane kubera ko 2007 nabaye muri nkamira twigeze kujyana bita ku musaraba abantu bahazi barahazi tujya kwibuka tugezeyo mbirebye mbyitegereje numva neza no guhumeka mu mwuka usohoke biranze kubera haba hari amazina ubona yanditswe haba hari ibintu bakwereka imyambaro yagiye yangirika iy'abana y'abantu bakuru hari amagufa babereka hari imitwe y'abantu babereka uhita wumva neza utazi ahantu ubwenge bwawe buhise bujya ugahumeka nabi ku buryo ushobora no kwagirira ikibazo none yibaze nkanjye byabaye ntahari navutse byaramaze kuba bimaze hari nk'amezi 5 kurane bibaye ntago nari ndi mu Rwanda na nubwo nari umunyarwanda ariko nabaye mu Rwanda none nibaze wa muntu mpita ntekereza wa muntu byabayeho ahari akabibona amaso ku maso akahaburira abavandimwe cyangwa se akakomereka agafite ibikomere byo ku mubiri hanze kuko hari abatemwe ntibapfa hari abatemwe amaguru hari abatemwe amaboko hari abafite inkovu zigaragara abatemwe mu mutwe hari abatemwe mu maso abo bose aho waba waratemwe hose ukaba ukiriho imana ikomeze ikurinde hari icyizere ko igiti cyatemwe cyongera kigashibuka kandi mwarabibonye igiti cyarashibutse aba abatutsi barakuze abatutsi baracyariho rero ndeka ndeke kwinjira muri byinshi cyane kuko byakurura ibyiyumviro bitari byiza ariko abantu baracyariho kandi bazaba ikindi cya nyuma reka nihanganishe buri muntu wese waba waranduriye indwara mbi muri biriya bihe bya jenoside izo ndwara nyinshi cyangwa se zisa naho zigenda zihuraho abantu benshi ni sida agakoko gatera sida abantu benshi barakanduye abagore bafashwe ku ngufu abakobwa bafashwe ku ngufu abana bagiye bavuga ku babyeyi bagasanga ababyeyi baramaze kwanduzwa n'ababafashe ku ngufu abo bose mwihangane ubaye ukiriho komeza wihangane ubaye utanakiriho ugirire uko ridashira muruhuke neza nkongera nkareba abandi bantu batewe n'indwara n'ibisebe bagiye bakora muri jenoside kuko hari abantu bagiye bakora mu burwayi na nisa bakubwira bati inkomere nari mfite na nisa simpumeka neza ubukomere nagize uyu munsi sindyama ngo nsinzire ibikomere nagize uyu munsi singenda n'amaguru nk'abandi ibikomere nagize byampindukiyemo kanseri ibikomere nagize byampindukiyemo uburwayi bwinshi so uwo muntu wese wagirizweho n'ingaruka z'uburwayi kubera jenoside
komeza wihangane niba bigishoboka ko uzumva video cyangwa se niba bishoboka n'umuzahugezaho cyangwa aho uri hoste nizere ko bizakunda bizatinda ariko bizakunda imyaka ya 30 imyaka 30 ni myinshi nongera nshimira buri muntu wese wagize uruhare rwo guhagarika genocide imana ikomeze ibarinde kandi abanyarwanda muri rusange mwese mutahereza umugozi umwe kubera ko abishyize hamwe nta kibatandukanye so mvuze byinshi byasaba ko bizana n'amarangamutima y'umubiri mvuze byinshi byasaba ko wena nanjye ntandukira ariko mu by'ukuri iryanjye ryari uyu munsi kwari ukwifatanya n'abantu kwari ukwifatanya na bene wacu kwari ukwifatanya n'abanyarwanda muri rusange kugira ngo dukomeze twibuke abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi 1994 so mukomeze mugire ibihe byiza ibisanzwe ari Yvonne Mugabo ndabakunda cyane bye bye.